experience ya stade amahoro nka destination gusohoka sibyo we rero ntabwo ashaka kuvuga ngo abantu baze muri stade bera match minota 90 ngende bivuze jo muri press conference na bikuriki ndashaka ko abantu baza muri stade ariko match akaba ari akantu gato abakomeza bagasohokeramo so mitaka birashobora kwerekana kuri screen zo muri stade pourquoi pas abantu banarya banywa na ikarangira ya per Cyane abantu bakijya nka satano yabihakanye yabihakanye icyo ngubwira nabwo muri ya stade aribwo bwa mbere agiye gucururiza ibyo kunywa mu mavubi abantu baranywa muri match zo guta stade twaranywe nejo bazanywa nejo bundi bazanywa nabwo icyakabiri aranibeshya aba DJ niba ari bubazane arazana na sound kuko sound ya stade amahoro nge ntawe nayinjoye nge ninjoye ngo muzanye ikindi bari aba DJ nge n'inshuti zanjye turahorana ibirakaba bifitiye match igomba kurangira abanyarwanda ariko ashobora kugafasha umuntu twaraganiriye byihorere ntakabari muri Nyarugenge kajya fata umugisha ryo habe Marino habe Sonia habe Brianne habe Caspi habe MC Muyango habe bande bose match no kurangira abanyarwanda reka mbabaza akabazo kwizigira uretse ibyo mvuze ku makuru mfite mwe mutekereza ko KNC inyungu zaba yabikoreye iki ku nyungu zihe noneho mutekereza ko ababikoreye iki inyungu za KNC d'abord kugira ngo KNC ayungukire muri uyu mukino nuko match ijya saa 12 z'umugoro bitari ibyo ntangira agahamagara abantu saa 11 bakaba bageza kuri stade bakanywa ko kantu ka refresh cyane muri half time bakanywa tukareba match saa 2 abantu bakanyanyagira bakajya kurebera mu migina bakajya kurebera Remera bakajya kurebera Kacyiru kandi bakajya kurebera abantu Nabashaka nabashyiriye match saa 12 bahagere saa 11 bazari saa 2 basi bagiye saa 2 bagende gukererwa kenshi ngo nange kirya gitekerezo naragikunze nuko nyina ari amakuru ari kubundi nange tagira match nange kwireba ese ubwo twebwe ubwo nabanzi kwa pera kirya twebwe ubwo tuzaze kwa gutizo match ntabwo nabashoka bitse match ntakuyoje gumaho nuko twageza half time ebwe oya half time se kuma gukora ni kimwe ese half time ya reyo tukaje muri premier oya oya cyangwa reyo tukayinyonga avo wayinyonga beshe se nangeraga ntabwo najya muri match ntabwo tuzazikora match ubure saa moya makuru iki Kagirango najya muri match ya saa moya match ya saa moya ntago tuzayikora yakize saa moya ese umva wajya muri stade saa moya uzi ko apera cyane saa moya ni amakuru saa mbiri ni piramide na apera macha ya saa moya macha iri kuri televiziyo rwanda irebe abantu bose bakayireba yarangiye kwantumira turika abantu bazakora macha ya piramide abareba bakeneye kumva piramide aba apera bakeneye kumva apera bakora macha ya saa moya na saa moya iyi ni ereri ya kabiri yakoze mu gutegura imatch ereri ya mbere ntabwo ndi buyigarukeho narayibonye yakoze kampeni ariko yikorera anti kampeni iyi ni ereri ya kabiri yakoze mu gutegura arashyira macha saa moya hari macha mpuzamahanga saa mbiri ubwo nyine ngira urwego rwa Rwanda yibagirwa kandi ibintu byanyu no gutegura ama events ndamwemera pe ariko handi rwego rwe narubonye najye kuri Radio 1 ingingo ya mbere nanenze ni muyizi Rwanda botwina ingingo ya mbere nanenze ni muyizi patch night kwako ingingo ya mbere nanenze muri event ni muyizi mu byanyu no gutoranya aba DJs n'aba MC hari haraho yikoreye anti campaign ingingo ya kabiri nanone yongiye kwirasa ikirenge gutegura imatch ye kandi si kuri bijyanye na event management na namwemeraga ariko hano nge imeni nyinda samoy karabye pe nagerageje kugoragoza ko nange ndi kwibaza ukuntu ashaka kuvuga ngo abafana nabo umupira amaguru nibyo twakubwiraga rero oya reka nange ndabyumva nange ndabyumva ariko nyera kubwira gica gami oya nabo ndi gice nyinda aho nawe ndabwo n'umuhezi ntabwo navuze ko ibintu yakoze ari byo nyera kubwiraga baduhaga amakuru igitekerezo ki ni ukugumana abantu kuva ku isa isa moya match aperi igatangira bakiri muri stade donc ntibasohoke ngo bajye kunyanyagira mu migira no mutubari bakavamo saa sita nicyo nicyo yitekerezo cye acuruza mutubari acuruza ibyo kunywa n'ibyo kurya ariko nanjye nagerageje nanjye nifashe nshaka kuryo nareba izo match nshaka kujya kuri match ya saa moya nkareba mitare yo na gasogi nge nyine kureba na piramide na aperi nawe urabizi ngo turashaka kwirira none kuki kenise ashaka kutubangamira kwe so ntabwo ira match ariyo match ariyo ashaka kuzayira yabwo yitaze nase saa ya makuru washize bace kuvuga isaha ariko saa makuru ya radio rwanda babarira iminota ni Ferdinand twashoje ubugiye gutangira ibiganiro ubugiye gutangira ibiga imishyikirano na Ferdinand uburyo ah oya ngo makuru ngajya ngo saa yine ariko makuru ya saa yine cyangwa saa yine arakoze gatsinyaro renza wazavuga
Okay. Sibari babaye iki? Bura rero ko nkubwire. Hari ibintu byadutse bundi bikano ibi nta nicyo nanabivugaho. Ariko ndashaka kujya nkumvishe. Kubona radio y'igihugu mu frere. Gose iyo nkumvishe mu nta kintu kiza mwavuga mwakwicecekeye. Nese ubwo na nyuma ya match bari komeza kuvuga ibyo. Oya nibyo nshaka ndashaka numve nyuma ya match ibyo bavuga. Nyuma ya match uzibyajeho. Gose muhungu yarabyinye. None se nime yarabyinye. Nose nagacinye yarabyinye nabandi barabyinye. Reka rero ndashaka mbabwire abantu hari ibintu byo bakina nabyo. Nta gushora kumva igitangaza makuru cya leta. Serious yagishobora kujya gukora icengeza amatwara risenya. Risenya umupira. Ahangurika ibyo nabonye muri stade ntago abantu babumvise. Ntago babumvise niyo mahirwe ariko hari abataraje kuberamo. Buriya ntibabuze. Radio y'igihugu ifite frequences zirenga 10 na zingahe. Ubwo tubaze mu banyarwanda uyu munsi batekereza ko ibintu ushatse kujya kurega nkaregera damages. Abantu bari kuza bandi mvuga nti estimate yange ba wenda bari 30,000 dizo. Kuko ntekereza ko abantu bari muri stade bakabakabaga 15,000. Sibyo? Ariko ndashaka nkubwire biturimo turajya ahantu habi kubona igitangaza makuru cy'igihugu gifatwa ni gifatwa na YouTube cartels. Abantu babyumve neza. YouTubers gufata radio y'igihugu bakayihajakinga. Bakaje birirwa bakora ibintu nk'ibi. Nge bayida bibandi mbabarira. Akwenda niwe murongo bagendera. Oya, niba ari wo murongo bwana barore. Niba igitangaza makuru cyawe ari uko kimeze. Witegure kuzajya mu nkiko no kwandagara imbere y'abaturarwanda bakubanga. Arese ko bari kwisengera ibyo ngivyo biramureye. No madame Sandrine Sheja. Nimushye. Niba igitangaza makuru cyawe ushaka kugira YouTube retweets. Mu cyubahiro ngomba radio y'igihugu kuva navuka. Yari radio de reference umuntu yumva agashaka kumva makuru atashaka kumva. Ariko uyu munsi wa none tugeze muri cartels nk'izi ngizi. YouTube cartels. No ntarangiye aho ngaho uyu mwana mwibuke ariko umuntu wantangaje ngewe. Harimo umuntu sindi buvuga amazina ye nari mufitemo ikizere wenda mbona ari umu gentleman ariko seriously wakumva this debate uribaza se bari bagamije iki gusengaga ese APR ni bifite make na piramide bitegetse ko gaso gitazakina kwivuze ko champion urwandi ihagarara hahe no se champion y'urwandi ariko ni no gusuzugura abakunzi umupira w'amaguru muri rusange n'abanyarwanda abantu bose bajya iyo APR igiye ahubwo se bwo yaba yari gukirira hano iyo nza kuba mfite match byari kumbuza kwikina icyakabiri icyo kintu babaje muri press conference ngo match ndabwira mu kumvikane sindi bivuge kuri match ya APR kuko nge wi chipe nyoboye na press conference ndi yagasoje ibya APR mwabahamagara hiri muri Egypte mukabibaza kebeze ibyayijya ese icyaha Kenisi yakoze cyo gukina Samoya ni upanga amasaha uko ndibaza ariko se aba bantu ntibashobora no kubaza wenda ligi babaza bati se ninde upanga karandiriye ninde upanga amasaha ya make generator mukuri kwibananjeri nubwa mbere uvuze ibintu nseka kuko ibingi y'abantu bazatwerekana imitekerezo yabo tuzayibonera hano hari igihe ukora ibintu uvuga ngo uri muri ica umuntu ugasanga we kugiti cyawe ahubwo uri muri yemukira iyi match yabaye success ku rugero ntekereza yuko ngiye ntakekaga dukora imati nari kwinda bagicinga ko abantu 10,000 bashobora kuza muri stade kuko muri pere ntiwabashyiramo abantu bari hariya wabashyira muri pere 3 nabwo ntugira ikindi kintu ukora icyakabiri ubwo uritonda ukavuga ngo twegwe ngo ntituzajyayo utaza nkabiki uraza se itike waguze ko nubundi winjira ku buntu uraza se ngo bigende bite ariko reka kubwire kandi ngo barabangamiye amakuru amakuru se iyo nigeze mbasaba kuza kuvuga match iyo ubundi barivuga bakambiki tuvugisha ukuri hari icyo sibo ntibayivuga bakamamazamo ibyabo hari icyo bampandikije ari cy'icumi ahubwo nari igihagarika ibyo bintu ni nako kamenyera abantu bazana ku bandi umuntu turagerageza kugerageza tuvuga tuti football turimo turaruzinga what can we do dukore experience umukuru w'igihugu aduhaye stade nk'iriya tujye mu bantu baba negativiste nk'aba ngabo umuntu arangiza ajye kwandika ubusa ngo nabo ese ubundi nkubaze hano ni hehe habujijwe umuntu wese kujya muri stade kureba umupira umbwire ninde ubujijwe kujya muri stade hari inzego z'umutekano sibyo none mbona nibyongereza bipfuye stadium used to be the best place for the children iriya ni creches is it a kindergarten batwerekana level of understanding y'abantu umuntu ari expose aka expose ubwenge bwe bukimbere y'abantu uyu niwe muntu wanditse abwira minisitiri ngo nta nzoga zaze
uyu munsi arongera radutse atangira ibintu nk'ibi radio Rwanda igomba kongera gusubirana sanity ntago rukuzana YouTube cartels ira radio tuyifiteho stake ni yacu ni y'igihugu turayisorera n'ubu nkwereze facture z'umuntu ibyo atanga kugira ngo ira radio ifunctione ariko urafata radio y'igihugu ukajya gusenya igihugu ugasenya umupira bwana Rudo this is too much nago dushobora ababishinzwe bose bafite stake muri radio y'igihugu niba radio y'Rwanda ishobora guhinduka YouTube bashobora kuyihajakinga bagakora ikintu kimeze nka tabloid journalism yo gutwika no gusenya nk'umuntu wumva hano seriously koko wakumva iyi injustice yakorewe gasoje kuri radio y'igihugu kweri birakwiriye is it fair wenda dushimire ko of course gasoje yagaragaje kwiri big nabandi nshimira n'izindi media twakoranye tukora ibintu byacu biba successful reka nshimire na ministra wa sport na ministeri badufashije kandi baranaje nshimire federation yadufashije ariko ega nibindi bitangazamakuru navuze nibindi bitangazamakuru byadufashije ariko bas reka nitangira kantu kamwe niba wumva nta kintu ushaka kuvuga please keep quiet kuko birababaje none byakabaye biba ukavuga wenda ukavuga ko ari undi ari YouTube channel yabikoze ariko radio y'igihugu ifite frequency zirenga runaka yicaye ku ikipe nka gasugi ubusa tuvuga ko mu Rwanda abafana bose ari abari sport na appel kandi barivuga ngo reka twigire kuri reyo oya ngo nabo ntibaze ngo bajye gushinyagurira appel kuri radio y'igihugu oya ndakubwira kuri radio y'igihugu mon frère ehwe niko babyumva barangiza ararangije isoni ziramufashe agiye hasi mate yarangiye atangiye gufotora ibyo afotora ngo ashyira kuri Twitter